kuntu yatangiye. Bruce mbivuge. None wigize nzi koga nawe none se yatangiye rero. Aratinja. Ariko se arataka melody. Wari. I'm going to go to the house. Now, get into a pool. You can't get into a pool. It's the cat yamgi. Yaram Gango, Bruce, Yaram Hamagaram getting off the gut quick. Atinaka got quick. Atimokuna singing a million Yamadoras. Yamiri. The catarari. The catapult woman who is the half take with Tavanaga, Miss Hamley. Atabara miliyoni y'amadorari na kinyusi wacu atara dropping ngo kinyusi atara bakinyusi tuzi deka taramubwira ati miliyoni y'amadorari wa muhungu we ko hari abantu bize tuza kuba turimo turaragira bazi ubwenge waretse ibyo bintu ntitubivuge kinyusi na bene wabo bakoranaga muri icyo gihe baranga bari insisting baravuga tugiye kuvuga miliyoni y'amadorari ngo dekati nubyanga ngo turabikisha handi dekati turabyanga dekati aravuga ati jewe nimwe muvuga miliyoni y'amadorari turaba dutandukanye uko byarangiye kinyu ariko miliyoni y'amadorari yaje ahantu rero ahantu urako ahangaha niho rero tuvuga ko abati bafitanye imikoranire uko ugiye kureba oya none se ibyo bintu bya ejo bundi bya miliyari birabyo kujya guhinga makadamia mu karere ka Gicumbi wari wasinyiye uvuga ko ugiye gutangira guhinga ibireti cyangwa gushishikariza abantu kujya guhinga ibireti mu karere ka Nyabihu twajya kureba tugasanga niko bimeze ni gute wamamazaga ibihingwa ni bihe bibete byinjiza miliyoni y'amadolari so ahangaha ni muza kwitegereza ahangaha nkubwira ko abati bahubwo bafite ukuntu banakorana none se kiriya gihe ntabwo dekati yashumikaga Bruce Melody yakoraga iki yashumikaga Bruce Melody mwavuganye gute sho gye byari byaranarangiye niyo mpamvu na Dumba na uruva Dumba nabwiye ngo yigize nzi koga ari gutanga amakuru atanu bavuganye gute kandi kiriya gihe ko yari atangiye kumushumika bivuze ko rero kandi se ko yabyumviraga buretse wumve Uyuwe ubivuga hano yabyumviye kandi avuga ko yabyumviye na dekati dekati yarabimbwiye abimubwira ryari muri icyo gihe nibwo yabimbwiye erega njye mbanga menshi ubwo nsohotse nsohoye rimwe ubundi amakuru ufite ngo nuko Dumba ameze nka esikimu yo muri rogi ngo amabanga afite ni menshi cyane nka esikimu yo muri rogi buriya rogi bifite amabanga akabika amabanga ya Medina mbonyi ni rwo rwego ndiho reka melodi adushyirireho umucyo nibyo ibintu Dumba yavuze ntabwo ari byo ibintu biroroshye cyane ubu mu gitondo i Kigali wafashe imodoka mujya kwa Dumba kugira ngo ugende reka byivugire mureka byivugire mbyutse nkishyurira muhungu ibintu byose byatangira kuryoha ariko uzi impamvu ntabikora njyewe ntago mverise umuntu utazi guhimba indirimbo ntago mverise umuntu utandika indirimbo cyangwa nga producing gusa kubera ko uri kunkangisha kuzantuka nkaguha amafaranga niyo mpamvu na Dumba ntayo namuha niyo mpamvu nafata ku mavuta ntayo namuha nk'abantu bakuru iyo nguhaye content iyo dukoranye akazi buri wese agira aho yungukira rero habaho abantu badashaka ko dukorana muri ubwo buryo bashaka ko nuhembwa n'akazi wakoze wavunikiye ugomba kugenda ukamuha raporo uko abandi basane nyine nshono n'ababigenza umva ibyo bintu wivugisha ngo ni amafaranga wampa njyewe nari nayo ntuyansaba ubwo bizaba bigaragaye ko bya bintu byapfuye nawe ubundi urabizi ko nk'ubu ngubu reba hano Godfather sinaje hano muri Canada Dumba niwe wampaye amafaranga kugira ngo dukomeze gukorana akazi
kibondi business yagombye gukorwa business ni ndarano ibintu birimo akazi ibintu bivamo amafaranga kuri buri side ya runaka bijyanye n'akazi ukora ariko ntutekereze ko nzajya gukorana na EAP ngo EAP nimba ngo nguhehora urabura mwumva ari byo ntagara ibyo pe ibyo to me ntabwo bikunda ibyo ndabyemeye wamejeje ikintu cyatumye ikintu cyatumye mura n'aba content creator nuko hari mikoranire mbona yavuba ishoboka kandi yagira umumaro buri wese iyo koze ibyumba by'itafari ku kazi kabo konono tubwiye kuramutse ukoranye n'uriya mutipe ibintu byagenda neza kurushaho kuko udashanga ibintu bigende neza kuko udakorana nawe kumugaragara nukubera ko ari gukoresha trade nukuvuga ngo ni nutampa amafaranga ndakuvuga nabi kandi ngiye kumuga nabi buriya birakwishyura n'ubundi ntabwo aribyo bituma abafana baza kumfana cyangwa bambaho ubuse ko mwafashe sabe mukamubaga nta kinya wa mugani we miliyoni yigeze iba 900 Enaje twigeze gukora subscribe hano unsubscribe. Mwari ko mwaronje murayikora. Ko nabonye ntacyavuye. Ubundi ikese kuva nabangiyewe iyi kese niwe ubundi. Enaje ni bibwa uziko byakoza ni subscribe bikongera biga subscribe. Muri bikorye. Urumva icyumba ndi kubabwira umuntu nabi cyangwa ukamuvuga neza ntiwakabimukangishije mu gihe hari akazi mwakorana buri wese akunguka icyo gihe wabaye umusazi ntabwo uri gutekereza ku bandi uba uri kwitekereza ukumva wakica ibintu by'umuntu ubona ataguha amafaranga icyo ngicyo rero icyo nacyangiye icyo kintu nuko uriya mujyi abantu nzi bamuberisa nyine ku kwezi yabaye randirondi When did they bend? Dumba, tubigisha ukuri ku kindi kintu. Aba jene bacu uramutse uvuze ko ibyo wabakorera wabikorera ko bakupeshe. Urukumva? Ntabwo byava mayo mpamvu bavuga ngo Dumba. Kavuga ngo Dumba mibi byakora abishyiramo n'urukundo kundi ruhande. Urukumva? Ntabwo bashobora. Uye tureke n'ibindi byo muri abanyenzara mu mufuka. Mufite amafaranga muranayabona ariko ntimurekura. Ariko reka nkubaze. Ariko wa mugani abantu bose bangira urumumaro buretse wumve Dumba wowe Godfather reka dukore n'imibare mitoya abantu bangira urumumaro ubabaza usanga nk'abangahe mu buzima bwanjye busanzwe bamvuga neza uravuze abantu bashobora kumvuga neza akazi kanjye kakagenda neza urababara ugasanga ni nk'abangahe byaterwa nawe wowe bari ubyibona uwo ni Dumba no barahari ikintu kiri marketing none se reka nkubaze bari unyumvire vrema ninde wundi amuta kugira akamaro bose biyumva urabona ko Dumba ari kuvuga niko bose babiyumva abayumva ari nk'ukugize abayumva ari we wagukora abayumva ari we nyine buri wese yibara muri nyine melodi melodi twumvikana ikintu kimwe n'umunyonzi wa cyanza rwara ku mboga ngo hara kuri bazirete uba kunyumva afite itafari cyangwa afite akamaro ku bikorwa byawe nawe uramukeneye cyane ndabizi ko mukeneye aya masaha uri muri Canada sibyo of course urukeneye Dumba oya wowe se ko nakuzanye nakwishyuye uravuze Bruce nakwishyuye ko nakuzanye hano Bruce reka nkubwire ni njyewe mu influencer munini atari bwavuge kuri cya gikobwa wateye inda biragaragara ko tugeze ubivugaho ariko ikibazo ni kubabaza sibyo niba nkeneye aba tiktoka nkakenera aba youtuber nkakenera mainstream nkakenera radio na televiziyo nkakenera urumva abo bantu bose ukuntu bangana kandi buri wese akaba yumva ari itafari ari gushyiraho ubu buri wese ni ukumusororera narangiza nkamuverisa buri kwezi kaze ibintu reka none tuvuge ibizi kamwe zitanye urumva niba mutagira uretse Dumba reka mubwire uyu mutipe none banabimenye urukumva ibyo ngibyo nibyo mwibeshya ntimugashake gushyira mu gifu cyanyu mwenyine ngiye kuguhereza ugiye kureba wasafi ifite umuri president afite umuntu i Kigali uyihagarariye bishyura urimo kumva sibyo kumva ndamufite muri Tanzania ni gute umujya muri Tanzania ntugende uba muri Canada kandi ari international ni gute umujyi
tugira ntugire aho ngaho ni cyo kibazo urukumva oya tugira tugira ba agent umva cyo tugira cyari cyo ibi bintu byo kuba ko mudashobora kugira abantu rose uzamugira muri Tanzania wo muri Tanzania ntabwo mwishyura oya ugira umweje oya umwishyura ku mafaranga yakoreye muri Tanzania ugira umweje ntabwo mwishyura nyine umwishyura ku mafaranga yakoreye ugira umwagent akagira abanyamakuru akorana nabo urumva hanyuma ku mafaranga yakoreye umwuka porcentage nawe ukabona ko yishyura bene wabo ariko no ariko hano ikibazo gihari buri muntu wese akeneye urashaka kuza mu gitaramo cya Bruce Melody urashaka kuza mu gitaramo yego wenyine cyangwa hari abandi bantu uzazana nabo babiri Toronto bayajya umitike kwe muzajya Toronto cyangwa muzaza hotel Otawa ni Revensis. Wagatandat. Toronto. Toronto, Mosaka, we don't know what we saw. We have your own. Dumba. Dumba, that's what we have. We'll be in the Mososa, Tani Mososa, Otawa. Otawa, Otawa. Utawa ubundi niho biza kubanza guhiga reka ndaza kuvugisha mu nyuma reka ndaza kuvugisha mu nyuma ntangorane ndakuvugisha mu nyuma wari amatwi ariko Dumba umuntu wese akira kuza Toronto wo kamwe influencer ubundi ajye agomba kugenda muri byombi erega ahangaha ntabwo turyama hahiye kinyusi itahi watu rekino Dumba aba YouTuber n'aba content creator muzareka tuyifushakira umwanya ufatika tuyivuganeho kugira ngo n'abafana bamenye ibintu ducamo ubu uretse mbabazi nishyura kita nishyure sabe nishyurire ne urumva nishyure godfather nishyure Dumba nishyure dekati sibyo ndabamenyesha ko abantu bose mbakeneye hanyuma uwo nishyuye ahita ambwira ati eh sawa ubu utampaye ibiceri ndaje ngwere kandi ukaba ni abantu bangahe mvuze kuri platform zinga ebyiri ngutuye ukuntu The Ben abikora oya nje ntabwo mfite umwanya wo kwicara ngo nganirize abantu buri munsi ngira n'akandi kazi waretse nkore ku kuntu The Ben abikora ukabyiga turabuze The Ben arabanza ambesha urumva ako The Ben arabesha urabe akabanza kambesha akambwira Dumba akagenda kwa cya Godfather akakibwira ngo God cya God buri gikunda kuki kukibwira ko kiri ikifuruwesa cya mbere akagira ngo God wewe utwiga mu ruwa mbere Godfather uratwika ni wo twikuru wa mbere urumva genda ubwire abantu bazaze mu biteramo ubundi uzari bishyira ngore my brother you know what I mean agire Dumba umbere katuka kuri live hano bari na point ufite burete hano ayo magambo ntabwo ari byose nkunda abona world limit none aha cyangwa urumva eh nawe nizo zawe Godfather The Ben ibyo biboro byawe birekeraho be real Dumba, abahanzi bo mu Rwanda iyo ntutse ku babyeyi ntabwo bishoboka ntabwo bikunda kandi ngiye kwirangiza urayirangiza abantu ngo bavuye mu kazi waje inanga reka tukwakire umva mwanya kiri ariko noneho
The best artist in Rwanda and East Africa. Ubungo wona wonde uchikurusha Diamond aririmba ibintu tutazi. Azabari Ottawa. Itariki 26 ndasubiramo. Itariki 26 azabari Samedi. Kuwa gatandatu Saturday. Ottawa mu mujyi mukuru wa Canada. Itariki ya mbere arabari Montreal, umujyi wa mbere munini muri Quebec. Itariki ya kabiri arabari Toronto. Itariki ya cyenda arabari Vancouver. Aba Edmonton ni mwerekanye amafaranga make. Edmonton ni bagende. Nk'umuntu utuye muri province avuga igifaransa, ibyo bintu bivuze bivuye mu gifaransa. Ni abafaransa bazaza. Lega. 11th October. The 26th October. Bruce Melody itahiwaju le père de papa. Il va performer à Ottawa. Le 1er novembre, il va performer à Montréal. Le 2 novembre, il va performer à Toronto. Le 9 novembre, il va performer à Vancouver. Ça, c'est moi, mon ami. Abana Uganda mwena abaliota wa bobo liota wa ngomanyo limu na Uganda ngwa ine nyimba za Bruce Melody Zoya Gara my friend awe nyini ota wa woli Bruce Melody agenda kuwa yonge na kuzomwezi avili mumu kaga make sure tosubwa oino kubayo ono musaja ya Yasinze chikuwa wona mu East Africa my friend wabagaiba wabwela mwogira taba manyi ate nge bobo li Montreal yongoli muna Uganda ngenda kuzo mwezi ngalumu November Bruce Road agenda kuwe Montreal yao era tolina kusubwa bobo li Toronto ngenda kuzo mwezi biri Bruce Road agenda kubere Toronto era bera yo bobo li Vancouver ngenda kuzo mwezi mwenda Bruce Road agenda kuba Vancouver owe nyini tosubwa tell a friend to tell a friend okay naje kesha okay, nanje ndavuga ikonjo. Okay. Bana mboka. Toyota na Este Congo ube na Congo Kinshasa. Tozana mizisie awa kombo na ye Bruce Melody. Motema na ngayo.
mwana wo akozara na performance na Ottawa Redentis le premier akozara na Montreal soki le akozara na Toronto soki ozana Canada yaka oyoka ndenge bazalaka ube badasa kandule izini nguru to kutkana ndi kwa mamba ni senzi ya jiji to kutana na Toronto bien na Ottawa Bozo yoka. Ikozala ndema wa. Dumba. Good. Umusa. Uzi uvuga igiswahili noneho. Urashaka igiswahili nje vugi igiswahili cyose. Kuna swahili sanifu. Nataka niongee swahili simu. Jamani ndugu zetu wa Tanzania, wa Kenya, watu wa East Africa. Tafadhali tunawaomba. Tuna msanifu kutoka East Africa anaitwa Bruce Melody. Mnamuelewa vizuri. Bivuka mwingine. Tarudi I will be back. Aha. Ndari subiramo. So, Bruce Melody ana performance wote wa jamani tunawaomba wa Tanzania, wa Kenya. Unajua jamaa huyu ndio musician. Mnamkumbuka kwenye Coca Studio aliwaliza aliwatoa machozi wa Tanzania jamani na wa Kenya. Tunaomba atakuwa na performance Ottawa tarehe 26. Ottawa atakuwa Montreal ama Montreal tarehe moja ya mwezi wa 11 musikosekane tunaomba muwepo alafu tufurahi na tucheze mziki atakuwepo Vancouver atakuwepo Toronto huyu ni msanii sio msanii mnyarwanda huyu ni msanii wa East Africa msanii wa Afrika tafadhali tunawaomba muwepo Bruce anasaka kuongea vugiringa eh muringa okay bandeko soki ozana Canada na zoe sabino ke tozana musicien oyo ayoti na Rwanda kombo na Bruce Melody musicien oyo yende mutari bosona Afrique oyo aimba kana na Lingala, na Swahili, na Kinyarwanda, na Angli, na Français. Tika na ipisa ilo kwa moko. Mm-hmm. Ya tobeta ndure na mboko ya Canada wa etranjia bande kwa nangai. Na motema nangai yo. Paske soko ebi, azana nzema soki na Kofi, me nanano ebimite, me ako dansi yango na Ottawa. Tozo yokana. Batu bazana na Moreyale. Bande kwa nangai bakinua bozana Moreyale. Boya boyo kamwana azana mongongolo kola ya sata. Okay, ekoza le premier na Montréal, ekoza le 26 na Ottawa, na rede tokoza na Toronto, batu boza na Vancouver, boza wapi, batike boke le kupona na profile ya blogo yo kombo na Dumba, na kanisi boye bien bien, posoma batike eza mwesher, ekoza la ndema wa milakre. Tokutana zamba pambo la bino na rangi ndeka kubaze mwarundi twibagiwe kurumbiri ngarori vuga bigaturika no kongomani mani yago yavuze ngo numunya bigogwe kare ngombwa asi so urukumba hazasha melodi hazasha ikina nakubwira kimwe hazasha sana kandi mwakoze sana kandi ni gutya mbanu batwabikora na ibindi gose ibindi na twabikora na umufuko kuzura nkazano nkabwanuka nkavuga cyanje gikandenga ukayori kuvuga subira kigali ngasigara ngandi gwe Kenya McDonald's dafite cyaisha ariko ngumura umuri mane zabayo ari umwana twigaragara twagiza baye Teofil ubwo rero nakoze sana muri kwa mga jano kwa na natuwe tulachaba tumira mza zemge sentu njumo zichi tumerewe neza jena jezano mwini Canada ebini tutabigana mjechiri mbele mba nuka juri na mwutu hambe dufasa dukure ino lai jen jabu thank you so much kama shimi wakose melodi kandi you're welcome thank you okay kwa lisit ya rakso mwonsen ndi wadokoni mjaya